Zo imbaraga z'ubuzima kabisa. Igabe. Ndaje. Ko mbyukanye umuyaga mu nda ra? Ihangane bake, mpamagaye mu ngo aze ajye kunzanira amazi ubundi mukuru. Ese ubundi muri iki gitondo kibyutse kiri kurera, kiri kuja hehe? Ntese ko ubizi abana b'iki gihe wabagira ngo bicare hano ngo ubu. Ubu mubona batatu, nta n'umwe uri hano. Uzi tuvuge ko ari iwanyu wicaraga ra? Igabe! Ugiye kumva. Ye. Ngwino hano. Muragaje weho n'abana bawe muba mutari kuboneka. Nyitana. Mungu wawe ajya kunzanira amazi nkareba uko mbigenza. Urongeye narumiwe. Ninde watumye kujya kuvoma? Ni njyewe. Ninde watumye kujya gutasha? Ni njyewe. Njyewe mwahereye mwageneye kujya Umuntu akubyaye Umajije akumaze. gukura. Kugira ngo amaze iki? Zino ni njyewe wavutse njyenyine. Uri ikimasa si wenda, byibuze ngo uratunera mu mbuga dufumbire. Mwazanyeretse aho nyankanga nimba mushaka ifumbire yanjye. Urutwa nino z'irindi rugo. Bituma no mu ntoki. Njyewe ntabwo ndajya kuvoma. Sindajya. Sindajya kuvoma. Yakunzanira amazi ntekereza. Ese bari abana bose Mu gihe haba hari ko bashobora kujya kurya, akaba ni njyewe ushinzwe kujya kuvoma Uza njyenyine. warambiriye hano mu rugo n'abazasiga bari kuvomera. Ndavuze ngo fata ikibido uje kuzana amazi. Ugiye kuzana amazi. Kandi unyareyo nibyo kugira ngo ukitumayo ntabwo ubishaka. Jya ubwo umuntu atajyana n'ubwira ntabwo rwakumva. Aha. Kino kimeze gusa gikujije ubukwe gusa. Ubu tuje kuzana kwenda ku mazi uruginga. Ndi gukuruza urutwe gusa se? None ubundi ndarukurusha. Nuko utangiye kunsubiza. Si urumva Iryo wakuze. Iryo vugonyo ushaka. Simwe mwambyaye se nyine, ubwo nyine nsa namwe meze nkawe. Mbese ubwo ukumva wayarize mu korobo yikumva gakwiyemo. Man, waza rukubita intuza rukamanyuka. Wamenya ubona abantu baba bari kuwuvuza ku kanya. Nzi icyo nabiriye si majyane ni majyane. Cyane si ko twaturi kwiyigisha ibyo twabivuga. Kwayegesha ni majyane. Byanjye cyangwa nkurege ngewe. Icyo nzi cyo kwapara n'ahari. Urampereza ibi bishushanyo byanjye andi yanjyaniye. Mu bushonda nta mubiri. Ejo bundi twakinye amabiyi arayajyana, agakinisho kanjye k'imodoka arakajyana, unajyane n'ibijigi. Twakinye ibijigeri n'amajyane. Ariko Ntabwo nabyemera, namereza ibintuza byanjye. Muri kubona, ariko buri imyaka ingana iki kugira ngo mutagiye kumenya? Ingana iki si njyewe mfasha hano nkwereke. Wamereza ibijegeri byanjye pasi unkundaga, namereza ibijegeri byanjye. Ntabwo n'igihe mwashondaniye. Yaramereza. Mukuru wanjye agiye kuvoma, ubundi mwe mwagiye he? Bari bagiye se? Noneho ntabwo bazaba barajya gukina. Reka nkubaze Geoffrey. Azajya arya gusa. Cyo namereza ibijegeri byanjye, namereza. Pa, ndanashonje. Ibyo bijegeri byo biri he? Ndanashonje, ibijegeri sinatwakinye majyane. Ngenda ndashonje njyewe. Mbese ntabwo ari njyewe ufite ibigendegeri. Ntuzi nawe ntabwo turara. Mu nzu ujye kureba ko harimo ibiryo. Ibiryo sino njye nimbibura ndaje urabona. Ihute mu nzu. Ibiryo biri. Muzamurabyuka muri kwerera ngo ibyo biri. Ubona murumuna wawe muba muri gushondana, muri gushondana. Ubu ungana no guhatana hariya mu mashuri. Ubona murumuna wawe muri Mpereza rinete zanjye. Dore ngiyi. Wari uzimaye gute se? Icyanjaniye amabiye nawe, ngwino tujye cyangwa. Urwo n'ukuntu kiri kunco. Nta n'ubwo. Nanjye birababara. Ubu bwoko wabukuye he? Ariko itonde kwa. Akuragaju. Ubwoko Ye nta bwoko, ego ugeze wumva umugore ugira ubwoko. Ese ubundi Ego. Uva we, ndavuze ngo Abana baragwira pe. Noneho ndebe igabe icyo ararya ko bimaze segonde. Iyi safuriya kano kamwanya amasegonda angahe murayijeje? None ntabwo azaza ararya. Karyo muri turavuze ngo mumvire aha muje. Ntabwo uzi ko kwa nta n'uzi no kwa muganga ko Tujye bari kwikinira kurya amabi. byinshi. Tujye kwikinira amabiye kandi utongera. Kwirirwa muri Turahera ku bijegeri byanjye nawe kandi. Ngenda ku bijegeri byawe se natwareye majyane tugenda ahubwo. Ngiye. Genda uba urashora igisipa ushobora bya bijenjegeri bibi ushiremo bibiri ndari turakina. Byawe bibiri byawe. Ndabiguha n'inza ntari bigiye kuri we kansanga ukirangije. N'igisini nako. Nsanga ukirangije nyine. Turashize none. Ndagura n'ibiponyo 80. Ilo. Kwatinze. Kuri kufite umushiyasha. Ngari amazi yaje. None se ugiye he? None ushaka iki? Mbese ntabwo ubu nusanga barumuna bawe babiriye babimaze ngavuze induru. Iki? Ngamazi singamazi mwe muri kuntaba se none. Urakoze nyine kuyazana. Ah, mwari kujya murambwira nkaho ndi ikibuga ndi ikintu cy'igitungo kitagira icyo kimaze. Bishwaye. Nubwo se ko rifite akamaro kuri nawe uburungura urutwa n'ihene irungura mu mbuga wenda n'ubwatsi bukamera n'imboga tukabona izibona. None se ibintu muba mwakoze biba ari ibiki ko? Aho zishabaga bagize urusaku. Ma! Ibyo bahere. Ma! Mama! Akuri kumva igihe wabirishe nyoko nyoko ukamwabiriza mu biki. Isafuriya mwayejeje, uzi uko ibi ngibi bimaze iki? Ibi ngibi nta kintu bimaze, uzi uko ibi ni ibiryo mwasigeje, mwarangiza mukanuma kujya Ako reka mubaze. Umugabo. Barumuna bawe bazaza. Umugabo nanjye sinari umugabo mwana nanjye abantu handitse ko abagabo batagomba kurya. Ntabwo ibyo bivuze ko utagomba kurya. None si isafuriya Usanze ntabyo ugomba. Ibintu utanakunkumura basi ubwo se ubwo. Terura iyo safuriya usubize mu nzu mabere ya nyoko. Mabere ya nyoko se mabere ya nyoko ni ukuvuga iki? Turi kujyana. Mabere ya nyoko ni ukuvuga iki? Mwakoze mwabimaze ngaho. Ngaho mwabimaze. Mwabimaze. Gaju. Nuko badatuma ikuzimu. Wowe n'umuhungu wawe ni ndabatuma ikuzimu. Mu bantu ibyanyu. Ibi ntabwo byumvikana da. Usanga hano yashize. Ya? Ndagasa. 1, 2, 3. Hano. Gusa umuntu. Sahani. Ibi bintu ntabwo byumvikana. Njye nshaka umuntu wancaniye amafaranga. Nshaka umuntu wanjyaniye amafaranga. Ni gute umuntu yawe? Turashize none. Niko njye nshaka umuntu wahoze hano. Za nzingo zanyu ziri hehe? Nini? Inzingo zanyu. Inzigo? Inzingo. Inzigo zabamo inzigo. Njyewe nshaka bya byana byanyu. Nasi koko ziri kutengana. Ongera usubire. Nshaka umuntu wahoze hariya. Hariya hagana he? Mu murima wanyu. Rero ibintu ntabwo njye, ibi bintu ntabwo mbyumva, ntabwo mbyumva. Ese wabaye? Nta nubwo ndi kubisobanura. Icyo ariko Wabaye. Iga. Ibiryo ndabibuze. Igabe. Sibyo? N'ibindi byanjye ndabibuze. N'ibiki? Uri kumpamagara muri kunkanga ibintu, aka kanya nta kintu Iyi nzu bikimbwiye. uri gusunika, buri usunitse isunika. ugasunika. Kigahenuka, igahenuka, ibisi bimariye. Cari. None se wabaye iki? Iki? Wabaye. Nshaka umuntu wantwariye ibintu. N'ibiki? Ibintu byanjye bya nari nashyize hariya. Ibintu Nasi byawe. ibyo bintu wari washize harani. None se reka nkubaze, ibintu barabifata bakabishyira hariya? Yewe, ariko ubu ndi muze, amafaranga yanjye ari he? Agenda ate? Ziri kuvuga ibintu ntabwo. Amafaranga agenda ate? Nshaka ejo ntabwo nakubujije amafaranga, uri kuvuga ngo sinzi ko ibintu ugiye kugura. None? None rero ndayashaka. Ntabwo urya? Ngo iki? Ntabwo urya? Ese ni muri resitora? Igaye imyaka ufite ubu ngubu nta n'ubwaga. Yereka amabwire mwisanga aka kanya nabazingazinga nkahita mbatira hakurya. Njye ku mafaranga ntabwo nkinaga. Uyu mwana uri kuvuga. Njye ku mafaranga ntabwo nkinaga, nshaka amafaranga yanjye rero ntabwo Ntabwo kanya. ntabwo Atarya. Iki gifu kurya, igifu cyawe kijyamo. Igifu se, igifu wowe nta gifu ugira, igifu nawe nta gifu ugira. Noneho nza ndi Kuko nawe wambaye amakomasi. Igabe. Kuko nawe wambaye. Amakoma sijya kwigurira imyenda. Igabe, umva. Sijya kwigurira imyenda. Umva nyine ubyiye. Nshaka amafaranga yanjye kano Twamenye kanya. nawe twigaburire. Nta kintu uri kunsobanura, ntacyo bivuze. Nshaka amafaranga, umuntu wantwariye ibintu abingarurire cyangwa amafaranga yanjye. Wajya kurega ko bakuye. Muri hejuru se, muri hejuru, muri hejuru ni ukuvuga iki? Jya kurega nyine. Mfite warogotewe. Ya ntumenyera aka kanya nahita ngukaraga hano hari icyo kuvuga ngo uri umusaza, nta kintu bivuze. Kunebera muri aya mataratara si byo bivuze iki? Kuko ataguze n'ibintu byanjye nabuze. Naruha, naruha. Wararushye, wararushye, waramaze. Yewe, nshaka amafaranga yanjye. Kandi nyoko yari ifashe yitwikira umutaka. Bwa mbere naguhaye 3000, urukumva, uri kubyibuka? Ejo naguhaye 2000 n'5000. Akoreka ngo- Nshaka amafaranga yanjye Ejo 5000 kano bundi kanya. wica inkoko y'abandi. Kuki ngo inkoko se, kuki inkoko? Amafaranga Kuki twatanze, inkoko? wari uzi ko Waramaze yo murora kuyatanga se? Kandi Ndaryaga, ndaryaga se. narakubwiye. Ndagenda baguze amafaranga nimurangiza. Narakubwiye. Ibiryo se bijyana ni muri resitora. Uzi ikintu kiri kumbabaza? Ni uko nyoko yataye umwanya agapfa akagufata ngo agiye kugukingiza n'ibintu twakakurika. Muramuha amafaranga yanjye, ntayo mumpa. Nayo tuguha. Ya kano kanya mpita ngukaraga hano uhita wibuka. Amafaranga zigumaze, ntabwo urya, ntabwo uryama. Kuryama sana buriya ni ibintu nishyurira amafaranga. Nshaka amafaranga yanjye kano kanya cyangwa ukarajya hano Ugiye hantu. kuyamaza igihe baba byiza uko. Umusura ndigeka nicyo ndayakoresha. Nayo ubonye. Ntayo mbonye. Mwihorere. Nimba atarya nabyo abivuga. Ngiye gukubita umuntu. Umva, reka nkubwire agasaza, hereza amafaranga yanjye cyangwa hereza amafaranga yanjye cyangwa kudobora ngo uriturire hirya. Ah, rero. Sibyo bisazi bikwifashe noneho n'ibyaha. Njye niba urarwaye igituntu ibyo birabireba. Ushaka amafaranga yanjye kano kanya. Umva se, izo mbavu zawe zineye. Mbavu se ni ukuvuga aza nkwereke sha. Njyewe ndayibaruturiraho, ndayibaruturiraho noneho kano kanya. Murampa amafaranga yanjye cyangwa ntimurampa amafaranga yanjye? Nazo imibare turireho, ibintu ni bibiri: urampa amafaranga yanjye cyangwa izi mibare turireho kano kanya. Yanyweye rungani. Ehe, ngenda kuramo urugi, ndakuramo urugi. Akoreka nkubaze. Ndakuramo urugi. Gira ubwenge. Yewe, nta kintu, ntabwo ndi gukina nawe, ndakuramo urugi. Uwo mutwe harimo amazi. Ndashaka haba harimo ibinyugunyugu cyangwa inzuzi. Cyangwa ni ikintu. Ibiki si ibiki? Byo bivuze iki? Wowe mutwe wawe wagutegetse kuza kunywa amafaranga uvuze iki? Gukuramo urugi, mabere ga nyoko. Mabere ya nyoko se bivuze iki? Wowe rusizemo. Mabere ya nyoko, mabere ya nyoko Reka se. nkubwize ukuri, utambona gutya ubona gukubita agatambaro. Utanzamuriye isukari, utanzamuriye isukari. Ibesha urukoreho nkwereke. Ndaruhera inyuma. Reka nkubwize ukuri, niyo mfata umwanzuro wo gutera inda yawe mbishaka, nkamenya ko ari wowe uzavaho. Reka nkubwire, nkubwize. Oya, ndebe. Sibyo, njye reka nkubwize, nkubwize. Uri ndebe kaju. Nesi. Urabona amafaranga, amafaranga, amafaranga yanjye nawe. Gore ukuntu wari witwa. Icyana mana yanjye. Yewe Mbabarira uhaguruke. Nshaka amafaranga yanjye. Reba ukuntu ugizwe. Mwanyana zimbwa mwamuvuye. Papa, mugize gute? Ibintu byanjye mwabishyize hamwe, mwanyana zimbwa. Babashyira mu bana, mana yanjye ko. Gishaka kwica papa, gishaka kwica papa. Wari umujyanye. Umva, muranterani, muranterani, mubyeyi, nimba munterani. Mureke. Mubwire ko kanya nimba munterani. Umva, byereka amabwiriza. Umva, yamugize kuntwara amafaranga, noneho ubwo murarante yakora yakora cyangwa itanga urugezoro ndicire hariya. Umva sha, gabanya, gabanya. Icyo ariko wihora mu mutwe. Uranyumva neza, uranyumva neza. Ngiye nimba ari guca mu ntwaye, noneho uru rugo ndaruvamo, uru rugo ndaruvamo, uru rugo ndaruvamo. Ndakura mwene wanyu, ndavuze ngo ndakura, ndavuze ngo ndakura. Byose ubwo uzokumvira ngaha. Ndavuze ngo ndakura wa mushenzi we, ndakura. Injira mu nzu usohora ibyawe. Ndagenda bakoze amafaranga, nimurangiza muyarye ninitsimbira simwe mwantwari ibintu mwagiye. Bande babitwaye ibintu byawe tuzi niyo biri. Amaso mabi. Ibiki? Ibyo bintu. Ibiki nyine, ibiki? Rero byangwa nabipfura. Reka mubwire. Umbwira iki se? Umbwira iki? Ntabwo ngo bari kunteranira. Ko biriya Umva, byanjye byose. Injira mu nzu, bira mu nzira. Uru rw'urugabo ruri rwangu nuko rwabuze ibi, ibiryo nibyo biri. Yari urugo ndaruvamo. Yazana ibintu byanjye kubitwaye, kubitwaye. Fata ibyawe, fata ibyo urafata, mwumva imbere, tukamera mwumva imbere. Jya urugo ndaruvamo, ntabwo nzongera kugaruka. Ujye murarya muhage. Abashenzi nka mwawe, toka karindagira. Akagwa mu ruzi kogesa. Gahobera ikana. Ahubwo wibagiwe na mushwara yawe. Kamira igisinda wangegera wagisazaho. Igiye ninde? Karindagira bene wanjye. Iki.